Murakoze. Amazina ni Umuhoza Honorine, ntuye i Kanombe, niho mba, mfite imyaka 24. Murakoze. Njyewe nkaba ngiye kubabwira inkuru yanjye cyangwa se y'umukobwa nyine warushye ntabwo ajya aruhuka. Mureke nangire. Yego, ni umukobwa rwose ushaka umuhungu. Mwakoze. 24 yawe, utuye i Kanombe? Eh. Twagiye, ready? Yego. Action. Rero mw'abana banjye mwe, rero uko mubibona, reka mbabwire, murabizi, reka mbabwire nyine, iyo ngiye kuvuga ibi bintu agahinda karanyica. Mwaba simubona ko ndi umwe nyine, kuba naranze kubabwira papa wanyu nta bugome bundi, nta kindi kintu rwose, ariko nzababwira ejo nako, reka tubireke. Wowe ako se nawe ikibazo cyawe ugira ubunebwe wowe se? Oya, wowe uteke, wowe woza ibyombo, ngiye kwa Kalisa. Kwa Kalisa nyine, nawe ntukabaze ibintu byinshi, ntabwo ubaza ibintu byinshi. Noneho urashaka ko tujyana? Abana b'iyi minsi, reba mukuru wawe wese ko mbona udashaka ko tugendana hano, urasigara kwanyu. Dore ubwana ko umva ujya mu nkono harimo ikijumba kimwe, biriya bishyimbo si birimo, birimo nyine. Reka ngende na murumuna wawe, wowe ukora ibishoboka byose hano hantu hatunganye, ndakuzi nawe. Reka ngende, mama yari akunze kugenda hari ahantu nifitiye agaporote, ariko ko ntazi ukuntu babyisiga se. Nabyibye Chantal, si ubu babyisiga gute? Ariko ntacyo, iki gitenge gikuramo, oya, reka nkigumishemo, uriya muhungu nacishamo ijisho. So none se ubu nimura nawe ndicara gute? Ngenda menye gutya, oya, arancishamo ijisho, ndagenda gutya, oya, akazi. Aha nta kundi, ngenda mama araza asanga he saa 4. Chéri, mukunzi wa ibyo se byo ni ibiki kandi? Mpobera ko urakoze se chéri, kuri kwegera kure. Mama yari atubwiye ngo ntitukegere abasore. Oya sha, ushaka urura gake. Nta kibazo. None se ko wanze ese Kalisa we na Korodina si wabonye ko yamukoreshereje inzara? Ese si wankoreshereza umusatsi? Aha tubikore. None se nitubikora urabimo? None se nitubikora urankoreshereza inzara n'umusatsi? Oya, urangurira ka kajipo nabonanye Kararisa kageze hano, nta kibazo. None se urajya hejuru cyangwa urajya hasi? Hejuru se ko mama yambujije ye? OK, ntacyo. Ese we ko utakoze isuku hano? Ma dore nayikoze. Ese kuri kureba ubu? Oh, genda, uri kuntukira n'ibyo biparufe byawe. Ehe, kinjiye, ndabibwira mama. Agake kinjiye niko muko gacaye, kinjiye, ndabibwira mama. Cut. Ayo na Norine. Uri kwiyumva gute? Acting yawe ni sawa, ngiye ku ruhande rwanjye nayikunze. Usibye ikintu kimwe cyonyine nyine, just imivugire, ntabwo uri kuvuga nyine mu kuvugisha abana. Sinzi uri kubyumva aho nshaka kuganisha. Yeah. 9/10. Yagerageje. Uko biri ni sawa. Okay, Honorine, wenda njyewe bitewe uko nakubonye, nabonye washobora nyine uburyarya bw'urabushoboye, ariko ijwi ryawe rirajagaraye cyane, rirajagaraye cyane, wagira ngo uri gukina comedy. Njyewe naguhaye 5.5. Ya, murakoze Honore. Njyewe uko nabibonye, nabonye nyine ikintu cya mbere ushoboye ni uburyarya. Gusa nyine ijwi ryawe ririmo akajagari tu. Njyewe naguhaye 6 ku 10.